Ubwo dutera Igisakamigongo twabanje guhurira ku Gisanza, tubiga guhiga, tubiga guhamiriza mu ngamba, turosa imibiri twitegura kubirura. Twagera rwagati mu gitero cy'insoro tukagwana mu nka y'imbega urugamba. Ihingwino umbwira igisingizo cyawe umukobwa, mu ijwi rya munani utere ndakwikiriza. Ubundi umukobwa mwiza ni nk'igihugu cyigenga. Uwo akwiye indirimbo yagenwe bwite yo kumwubahiriza ku munsi abasirikare b'umubiri batoye umurongo. Icyo gisabisha iteka ukagitera umusanga, yaguha ikaze ukinjira uhamiriza. Ngaho se mbwira femme dabilis, umbogekere mbogore mico myiza ndabege yamaze nyuma yo gukongeza iki gisongo n'icyakugenda ubikuye umuriro ndangabusugire, maze kuva noneho n'ejo hazaza iki gihugu ntikikongere kuzakonja ukundi, kuko ubu kibonye umuvumbitsi ukwiye. Ngaho se mbwira. Ase have wirengaho se, kandi nta wundi mubano uri inshuti nziza tutibuza byose, n'aha wangeze nimikura ndahirwa. Gute unsaba guha rugari indirimbo y'abandi, nkatuza nka sheja yahindutse iyanjye, ubizi ko buri gihugu kigira imbyino yacyo, ko hari icyo bitwaye ihitwareka rwose, nkategereza iyanjye umunsi yavuye mu zindi, nkaba igihugu nk'ibindi, nkigenga ndi kwibyina? Ariko ntusabe kuzatera imbyino yagenewe undi, n'urwo rukundo ndirimba ari narwo, ngo ni uko njye nawe turi inshuti nyazo, unarebye duhura ari ubwe waduhuje. Umukobwa usa n'ibyuzuye ukuye mu busa, ubwiza bwawe ukusura igihimbano hose. Nkurebye igituza ndibwira ijwi ryawe ikiriza igisabisha iyi ntacyo uri bwice. Iby'uko urukundo rutangana hombi nunabireba urasanga ari ntacyo uretse ubundi kuba ntibanyurwa. Ubundi nkurinze ayo mavunane, iyo nzira y'imishubi nkayikwambutsa ukikibaho, ntera inyamanza iranyerera niyona, nawe ukahikiriza ka kajwi kawe urundi rukundo rusumba urwo ngurwo, rukwereka byose byo ku mutagara w'ingoma muri uru Rwanda rwose warukuraho. Ubundi cyontere kubitambe muba. Nibyo, ndakumva ko ushotora iyo mirya, niko ubushake bunsaba kwigaragaza, nkumva nakakuretse ugacuranga nkayibyina, nkarekera kumva ijuru sinumva bicika. Ndagerageza kwikomeza nguze, ariko naregera inshuro yindi nibwa ko nyir'imbyino ari inshuti yanjye, byose mubanye ari ntacyo yanyenze, nkumva ibyiyumviro bihindutse amazi. Ni igihugu imbyino yacyo ikindi yacyo, ntashyana nko guhaka niho ikanda ubishaka. Wihakana se kandi ubishaka, imfunda bitera ntiyakira rwose. Ririmba wowe sumba izo mpamvu ukunda ungomororere, ninjire nshoziranyerera ntiyona, nawe uti karibu umuhimbyi wa kiganwa. Sumba iby'impamvu nabyavugwa heza arabikekana. Hanyuma se none jye nawe tubitse iri banga, ko imvura iguye arisubira, uhari mpari kambere nkaza tugatarama, urundi rubanza ruciye ku ki igikobwa? Oya, wowe rero ibiyange urebe ko mbyanga, wenda umbeshya gusa mbe mfite impamvu, nkwereke i Nyanza ko bogeje ntaje. Cyo tera iyo ntero se urebe ko namba, undinde gufinina ngo mpfiremo mbyumva. Ega nanjye uku ndeba narangiye kera, imbaraga zo nazo mpagaze ku bugenge, namukubita ari uko ko yankoraho ndatemba. Ariko kandi nanone ndatengurwa wese, ibi ni ibikitere? Reka se kenshi nikiriza igisabisho cy'undi mutako, kuki ubundi udashaka ko gihinduka icyanjye byuzuye? Oya, winsaba kubeshya mutima w'uruyeye ngo nemere kandi iby'indahiro baringa, nawe ubireba umubano ari ntawe, ahubwo igikenewe ahari ndinda nkurinde. Ubu ntiwareka rwose ngo ducungire kuyu nshatse ngushaka, nze twimare icyaka ukeye nkusezere njye kwicuza icyaha, ariko no ejo ukongera icyago n'icyambere ureba nkishaka igitambo. Inyamanza iranyerera niyo nawe nyange cyo ndebera ikintu gipfa. Oya, rwose ndagusabye garukiraho kumpamagara mu iryo joro bikangura imyakura, nkumva nakaruhutse nkubonye. Ubufindo ubu nkoraho nta n'ikiraba, burya buranzonga agafunguro ry'undi, umutima wanjye nkumva uragurumanye neza, nkumva nagahunze ariko kandi nkujyanye. Data wa twese wo mu ijuru, ubundi nk'ibi bukanguwe ni iki, ko tujya guhura kuririmba bitari bipanze? Njye ndumva nakonje imbeho nk'imwe yashira hose ikirunga. Oya, kandi se ndawinyakuruzi, nawe ubireba ko nuzuye urume ngo mbyine, ko nkushaka agasiga waririmba nkakumva tukamara n'ikirari, nta shiti yindi. Uko nteye inyamanza iranyerera ntiyona, nawe ukayikiriza utibonera abayishaka. Iki gisabishega ni icyawe. Ubundi urarinda wicwa n'imbeho y'ikiyaga, ndaha ikirunga wakurira ukota inkwi yambaye ukwiriwe bitwaye ikihoho. Harya ngo hari umugore utarasaba mu cyaha utari wowe? I'm not drunk, just tips of your melody. Ese ubundi nkubaze, urumva wizeye nkuririmbisha, urumva wizeye mu guhogoza ngo ushoze mu bitero by'imihamirizo, uraza kunkorera mu nga turirimba inyikirizo cyangwa igitero kimwe wuguye agaco? Uwakugura ni uwagusaba gukomeza n'imisoko, ko mbizi irya ngoroje yawe yitera gakondo ari ukunyigima paka ari nta koryo rindi. None ninkusaba kuzahiga abandi nkakwereka indengo ni ngaho basumba, urumva witeguye gusumba Mozari cyangwa urashaka ahakunsiga nsamba? Iki? None se kandi iri ni ihiganwa? Urasanga se ubundi iyi ni intambara? Ndaririmba aho nshoboye, ahandi ubutaha nintasubira. Kandi iyo naririmbye usohora iyo. Ubundi hari iminota ntarengwa yashyizweho ngo utayigeze abambwe. Buri muhanzi karirimba uko inganzo ye ingana. Gipfa ko ndi bugendere mu manota neza. Ikindi, ukitangira nuko irangira, ndumva byo mbizi. Ibindi, niba ushaka ko ivuga neza, uzajya kuyunguruza amajwi mu zo nzobere nka Bobo Pro cyangwa Element Ella. Iki? None urashaka ubwo kunsigana umuruho ngo nyinjira umwuka uhita uhanura usarare, tutaragera no ku gitero cya gatatu nibura, ngo nkwereke ibanga utazabona ahandi, ugende wirahira ko wahuye n'umuntu, uve kubiyitirira ko ba nyir'imbyino kandi ijwi ari rimwe batera gakondo. Urashaka kunaha pepe ngo ugende naranyurwa nakunze uko ushoza, maze usigane amasinda akawugiye nkatabiye, nsigare niyumva ntera nkiyikiriza ngo usanze iyo ngoroje itazi na kode. Dore imifasora si n'igituma umugabo agwa muri do, itazi gutegura umuhogo, kuworoshya no kuwurinda gucika, ngo imenye guhindura ijwi yumva ukanze dièse. Come on. Eke mbeswa umuroho ugiye gutenga tisi, cyangwa ubundi gusubiramo imbyino y'undi, ninde ukubwiye ko ari uguhiganwa na nyirayo? Maze rero ubushake ubu bwanashize, naho bwagaruka ubwo bushobozi ntabwo, ubu bunararibonye usaba umenya ntabwo. Ndekura nisubiriye muri gakondo. Ibyo kwirirwa mpogoza, reka, sinishoboreye. Singiye kuzatabuka umuhogo ngo ndiho ndahiganwa. Hinga mbiswa nibambure ntahe. Numva n'ubundi ngo buri mugabo agira umusaraba we, nzibamba mu wanjye bingoruje ibyanjye. Mama we, ntari mpiye ndagapfa. Kamobwe si ubundi wajyagayo.